kubera ko nyuma cyaje nibyo nakubwaga ngo nige byize kujya binsakuriza nkumva nshaka ahantu wo kuba nkumva nakwisubira muri gereza cyageza nasakuza nareba abantu bavuga ntubundi wazagenda nkabwira abapolisi akanyikirira muri gereza yanjye y'umwihariko ni kuko numvaga ntashaka amajwi y'abantu bambangamira ariko nibubaho ni buke akiri guhumeka ni kuko kwizaho sinabigusabye niko niba ari ibyago byakugwiririye ngiye yinkureho noneho nkayibwira ntariko ubuntu akabuto kangaha gusukana ntikwigendera nkayibwira akabuto wakanda ahangaha gusa nkigendera ubu niko kakugoye ntibikunanize iki nkumva ntibinshakurijeho noneho ubwo rero hari igihe ndyama nkirambura amaguru neza nkamera gutya nkifotora ukuntu nyine nzaba niryamiye napfuye ariko namara kwifotora nkahita mfotora ko ikintu cya mbere kizanshimisha isomo nabonye mu buzima urubwa nta sayizi irugira ngo uvuge ngo ngiye ngo ngana gutya ngo wenda ndisabe ngo ngiye ndisabe ngo urahanga imbere yanjye ngo ntago ngo rwanye nta muntu rutabera nujya ubona ugiye gufata mugenzi wawe ukamukomeretsa ukamubabaza ujya wibuka ko ejo nawe uzarwambara uratebeza rukemera ugashyiraho umukandara ukaruzirika amazi ubundi nawe ugahagarara narwo ukemana narwo ukaruserana iryo ni isomo nabonye rwose nta hantu kure wagera urubwa rutagukwira ureka nkubwire ahantu barishima ngo wanye imodoka ngo wayizana indege ubu ntabwo nyansama ibintu byose nyine mbireba ejo mpamvu gutyo nta kimwe kijya kigushimisha ufata ibihe byawe wishime ni igiki ntacyo ngo kubi nk'umuntu se ngo abimfubye ngo yarakuze ngo yarabyaye ni ubugome kuko reka nkubwire umubyeyi umukenera uri uruhinja umubyeyi umukenera uri mukuru umubyeyi umukenera wahabyaye umubyeyi umukenera uri ugiye gukora ubukwe umubyeyi umukenera igihe cyose urumva nijyanye kubyara ndagenda mfata akavarisi nari mfite ndafata ngenda indi irandya ntagenda agaterura nshaka umumotari njya kuri moto njya kubyara njyenyine gereza nayigiyemo naranzwe naravuzwe narasebye pe ariko nta kintu kiryana mu mutima nk'ukuba imfubyi nta na kimwe ntacyo wabona kuko hari n'igihe uryama byonyine wakanguka umva rero agahinda kararyana sabe intimba irakurya njye sinzi niba n'intimba cyangwa iki ko ari igihe numva umutima nkumva uri kundya najyaga mbabara nkababara nkumva ndi kuva n'imbere nkumva ibintu biri kumanuka nkamira burya rero impamba itakugeza i Kigali wirira ku Ruyenzi yego giti amafaranga atakubaka inzu uyubakisha umubiri cyane ni ngombwa ni muri Step Town Supermarket ku Ruyenzi siho bibera se yego reka nsubize kandi nkwifurize ibihe byiza kuri Kisimbi TV nizere yuko umeze neza nizere yuko aho uri mu bice binyuranye by'isi ubuzima bumeze neza cyane niba utameze neza kandi ndagukomeza nkubwira yuko isi tubamo niko bigenda uyu munsi biba ari byiza ejo bikaba bibi uyu munsi biba ari bibi ejo bikaba byiza kubera imana mu by'ukuri hari igihe bibwira umuntu uhangayitse cyane ufite ibibazo uremerewe utabona inzira y'ubuzima ntabyumve ariko uko byagenda kose haba hari ibisubizo hari benshi mu buzima basubijwe nawe nubwo byatinda uzasubizwa icy'ingenzi ni ugusenga wizeye kandi ugahozaho igisubizo kiraboneka kubera imana ndi kuri hoteli galaxy niho ngiye gukorera ikiganiro ndi kumwe n'uyu munyarwandakazi mubona kuri kamera niwe tugiye kuganira uyu munsi umeze neza ntabwo ari cyane ariko ndaho uraho umeze neza
Oya, ari igihe uburiho ariko utameze neza. Kubaho ni kimwe no kumera neza ni ikindi. Wowe uriho gusa? Eh, kuko ari ngombwa ko mba ndiho. Ndiho nyine tu. Ariko mana ya. Mvuga makosa wakoze cyangwa mbyihorere twikomereze. Mvuga makosa wakoze cyangwa nikomereze ikiganiro. Yambwire. Yavugira mu kiganiro amakosa wakoze? Yakuremo gihagari kuyambwira. Oreka twikomereze ikiganiro. Yarugutebye. Uyu mubyeyi ya banje kumpamagara ngo sinamwitaba nyuma atera intambwe mu buryo bushoboka kugira ngo dukore ikiganiro. Nyagasani abibamo turagikora. Uyu munsi niho Nyagasani yashimye ko dukorana ikiganiro. Yampaye impamvu zifatika zumvikana zituma ngomba kumushyira imbere yanyu, mukamutega amatwi, mukamubera umuryango, mukamubera inshuti, mukamubera abavandimwe. Uyu muntu ku isi ari wenyine, ntigeze amenya umuryango, ntigeze amenya ahantu avuka, ntigeze amenya ikintu na kimwe. Mbese yambwiye ko ngo abaho yangara gusa. Ko yambwiye, yambwira yuko yumva namushyira ku isimbi, abantu bakamubona nibura akahakura inshuti imwe, nibura akahakura umuntu uzajya umutega amatwi, cyangwa umuntu yasanga igihe afite ikibazo cyangwa se igihe afite ibyishimo, bakagira abantu babisangira. Niyo mpamvu rero tujya gukora ikiganiro uyu munsi, sibyo? Ngaho tangira ubibwira, ubwire uwo uri we, hanyuma ikiganiro kize nyuma. Nitwa Mukeshimana Jeannette. Ndi umubyeyi biraho nyine bisanzwe. Biraho? Se ko wihebye cyane Jeannette? Hari igihe biba ngombwa ko wiheba. Kandi usenga? Nyine ahubwo kuba usenga icyiza kibamo. Kuba usenga bituma ubaho nyine ugakomeza ukabaho. Ariko kwiheba ko haba hariho impamvu nyinshi zituma wiheba. Nkanjye ubu bifatiye umwanzuro ugomba kwiheba? Oya, ngomba kujya nyuramo nkasenga, ariko igihe kimwe hari igihe bica bigacamo ukishima. Ariko niyo wishimye, ntabwo uba wishimye kuko ugize ukishima wumva ijwi rikubwira atari nubwo uri mu byo n'ibyawe. Kuko ubwo buzima nigeze kubamo ndabikubwira nyine, urumva njyewe nageze ku isi sinigeze ubuhamya bwawe. Reka tubanze isengesho, sibyo? Nyagasani abe muri iki kiganiro. Urasenga? Urasenga. Ko ntitiriyo ndizamuye kuri kamera. Oya, senga. Ni isengesho risaba Imana ngo abe mu kiganiro. Mana nziza, turagusabye ngo ubane natwe. Iki kiganiro tugiye gukora ugifashe, udushoboze, kibashe kugera ku baduteze amatwi, babashe kumva intumbero y'icyo tubashije kuvuga. Umanukire kubana natwe, tubisabye twizeye mu izina ryawe Yesu. Amen. Amen. Nibyo. Isengesho ni nta sengesho ry'umunyagara ribaho. Upfa kuyisaba kwihaba, irahaba. Ihabe. Yes. Reka dutangire hano ubuhamya bwa Jeannette. Muze kumutiza umwanya, mutega amatwi, ibibazo afite mugire ibyo mukemuramo. Akeneye abantu, nicyo gikomeye cyane. Abantu nibo ba mbere. Ariko ntiwihebe. Nta kintu cyakubuza kwihe, urumva? Hari igihe uba uriho nyine kuko nyine ari ngombwa ngo uba uriho. Kuko njyewe tuvugana iri imbere yawe, nagerageje inshuro nyinshi sinapfa. Narabigerageje ngo mpfe biranga, noneho maze kubona ko bitemeye, mfata umwanzuro nyine wo kubaho uko. Ubaho uko nguwo? Uko nyine uko wisanze, ubwo nyine ni uko. Ukabaho ugategereza igihe sa kindi izabyarira ikindi. Reka twinjire mu buhamya bwawe. Uko wiyibuka mu buto kugeza uyu munsi? Njyewe namenye ubwenge, kunywa ubwenge bw'umwana busobanukirwa, ugatangira kubona ibintu ukajya ubishyira mu bwenge bwawe. Nyuma ya Jenoside yabaye mu Rwanda. Jenoside yakorewe Abatutsi. Nko muri za 1997, ndumva ari ubwonko bwanjye bwari bumenye kubika ngo ibinciye muri ibi, nciye muri ibi. Njye nisanga ku isi rero, nisanze ku isi aho nabonye banshyira ngo bari banjyanye kwa sogokuru, ari mu miryango yo kwa mama. Noneho kwa sogokuru ubwo nagezeyo njyanywe n'abantu, twarokokanye ya mivurunganyo nyine. Ubwo kwa sogokuru bangejejeyo
ndahaba ndumwana ndahasurufurira ndahamabera nabi pe uko soko kure yarashaje cyane yapfuye yaragize n'imyaka 120 irenga yarashaje cyane ndahaba urumva ntiyarashoboye kunyitaho n'iki kandi nari umwana wari warabaye Kigali nari narabayeho nyine nitwahabwaho na mama ya dore ko mama yari yambyaye ngo ndagakobwa yari yabyaraga abahungu gusa ngo yarambyaye ndagakobwa ngo yarankundaga cyane bijya bimbabaza iyo nibutse ko bambwiraga ngo mama yaragunyoko yaragukundaga nyine hari igihe kigeze kugera bakajya babinyurira ngo nyoko se ko yari yaragutetesheje ibyo nabimenye nyuma ngo ngende umutaburo ngo yongera agaruka aza aguteteshe nk'uko yari yarakugize urumva iyo umuntu akubwiye ibintu nk'ibyo uri umwana ugira ikibazo ubwo rero aho kwa sogokuru hari umama waje kuza kuhankura umama aza kuza kuhankura aranjyana yaraje ansaba sogokuru amubwira ati uyu mwana mumpe uko ngiye mfite abandi bana batoya urashaje ntuyishoboye no kumwitaho dore dore nzamurerana n'abandi aramusogokuru ati se ndamukwima ngo mumaze iki ko ntashoboye kumwitaho mujyane sogokuru aramumpa uwo mama aranjyana njyana mu bandi bana ntiyari umukire pe yari umumama uciriritse ariko akira mu bandi bana njyamo muri icyo gihe ntago nkiri kuri uwo mama navuga ngo usibye byanyu byo kwigunga kuko umwana utari kumwe na nyina arabimenya icyo nzi cyo mu bwana bwanjye narigungaga pe n'ahantu henshi nabaye ntago najyaga nshamaduka nicyo cyonyine navuga kuri uwo mubyeyi nahaba narahagiriye ko kugera gutya nkigunga bidafite icyo bivuze uwo ubyiyumvamo kutameze neza nta wundi mubabaro muremure nahagiriye kuri uwo mubyeyi ubwo nyuma rero byaje kurangira abantu bo kwa abahungu mama yabyaye bari barahungiye inyuma y'igihugu bahutahutse ko ndumva uwo musaza wanjye yaje muri 98 nibwo yavuye muri Tanzania ni muraho nyuma rero yaho gato nibwo yageze kuba yageze mu Rwanda afite umwana umugore we anatwite iyo nda yari afite abyaramo abana b'impanga ahita apfana nabo umugore we yapfanye n'izo mpanga noneho muri kwa kumenya ko mpari aza kunshakisha aza kumenya hahandi narindi aza kubanyakara baramumpa bati niba umwana abonye bene we ni mu mujyana ubwo rero kwa musaza wanjye naho naragiye mbana nawe n'uwo mwana wari usigaye nawe uwo mwana twari abanaga undi akajya kwa nyira kuko yari akiri gato ariko na musaza wanjye nawe nta kibazo urebye cyari gihari ibibazo byaje kuvukanya umurumva yageze igihe abazanye umugore ntibyagenda neza ubwo noneho nibwo bitagenze neza ntangira kuzenguruka sasa ubwo mu miryango uko bitagenze neza ubwo narahababariraga n'iki noneho ba bantu bo babibona hari abantu babibonaga ari abo mu miryango na he bakaza bati ngwino tukwijyanire ubwo aho wabaga sogokuru aho yaguhaye bagufashe nabi ntibakoreze uko oya nibo bagufashe neza hanyuma ubuzima bwatangiye guhinduka ngeze kwa musaza wanjye nabwo buhinduka amaze gushaka azanye umugore bitangira kuba bibi urumva naranigaga n'ishuri uwo mva ibikoresho nabisaba wapi inkoni ndazirya imva ndababara pe ubana na musaza wawe urumva ndateseka akaza bakamundegaho bakamuntangaho kandi ndi umwana w'uruhinja njye hari ibintu njya mbona abantu bakuru bakora umuntu agafata umwana w'uruhinja akamutangaho raporo umwana w'imyaka ingahe koko abaza ari ibiki bagahondagura iyo uri umubyeyi umwana udafite umubyeyi buriya umwana uri ku isi udafite umubyeyi nge niyo mbonye umwana ubu ngubu apfushije nyina sigaye mvuga nti ndira mu ishyirahamwe sha wumva ukuntu isi imera ubwo byabaye bibi biba ngombwa ko nubwo nari ntangiye inzira ngiye kuzenguruka muri ba bene wacu bose hari abandi bahise baza barankura ati ngwino tukwijyanire ndagenda naho ngezeyo mva naho biba bibi hahandi nakubitaga ariko na rya shuri nari nkirimo ngezeyo barinkuramo banga kundihira urumva n'ishuri ndivamo noneho aho rero naho narahababariye aho hantu narahababariye nahawe n'ibintu ntajya nibagirwa mu buzima aho nagiye mvuye kwa musaza wanjye ni ahantu nakinaga kwa handi uvuga ngo ukina ngo dore ko kimeze
urumva mu myaka yo hambere hari hakiri ubushobozi intoki zera ibitoki bikera bikabibihira mu bikagira imineke bakabita ku rwino ahantu bataraga none tenyereza ko nakinatambagiraga mu cyaro mwe mwagiye mu cyaro ntago hari mu cyaro cyane hari impande ariko urumva mu myaka y'icyo gihe hantu hose ntago hari umugi hari he hari imbandazi hirya ahantu bita mu cy'abatanzi ntago ariko ni mu cyaro da n'ubu ni mu cyaro ariko nyine cya Gasabo n'ubundi cyari cya Gasabo ubwo najya kugihira ngo kurarya kuri urwa rutoki se ngo ni urwaso uru nayo uri umwana arya umuntu aza aho ni naho banambwiraga aya magambo nakubwiraga ngo nyoko ngo yari yarakwisha umutima ngo yaragutetesheje ngo ngaho nagenda umubwira ngo agaruke se yongera azaguteteje ngo nigenda umutaburure barabikubwira ugenda umutaburure ngo yongera agaruke azaguteteje noneho umva ubwo iyo umuntu abikubwira umwana nyine uruhagarara ukareba kirya gihe ntiwari wabasha kuyungurura ahubwo wowe uba wibaza impamvu ibyo byose bikubaho ukareba umuntu ukamureba noneho ubwo ndahaba nkaba gutyo n'ahantu nabwiriwe amagambo mabi ndabyibuka urumva iterambere ryari taraza cyane ari ukuntu wabaga nta n'udukweto ufite two kwambara ndabyibuka hari umukobwa waho yataye inkweto zino kamambiri zashaje za umoje mu rutoki munsi y'urutoki agenda nzikuramo twajyaga gusenga nyine nari ngiye gusenga nzitoragura naza mfata ishashi hari ukuntu washyiraga ishashi ugahambira munsi ugashyiramo agati ugakengezamo amano ukajya gusenga cyangwa ukazambara naho hafi njye nari ngiye kuzambara ngiye gusenga abantu yaraje araza kandi yari yazitaye nyine nari nzikuye munsi y'urugo araza zimubanuzamo ngo shakonya ngo mvira kunkweta araze mpubanuza arazijugunye noneho hari igihe bakora ibintu kukwera uko uri umwana ugahagarara ukareba ukavuga se nk'ibi nararwaragaho niho narahababariye cyane aho hantu naho narwara ngo wasanga warwaye ngo urwaye iki kandi icyo gihe hari hari indwara zagapfura z'iki aho niho nize kujya nivura nkagenda nkajya mu rutoki naba narwaye nyine umutwe urumva warakurya ukuntu ubu n'amaso akagira nkafata imiravumba nkayihonda twadukana n'ukura kunuza nkasukamo nkisuka noneho mve ukuntu Imana irinda ntahabaga ari ibihuru n'iki aho mu rutoki warabyisukaga ugahita uta ubwenge nyine umaze kwisuka imiravumba nkahita ntembagara nk'aho ngaho namara gutembagara nk'aho nyine ukagenda haza kuza gushira nk'igihe nkeguka abyuka nkasubira nkazamuka nkasubira mu rugo aho hantu narahababariye nahabwiriwe amagambo urumva iyo uri umwana udafite kirengera nta buri wese akubwira ibyo ashaka kuko nta mpamvu ibimubuza kukubwira ibyo ashaka aho rero nahubwo sinarahabaye nararivuyemo ukora iki mu rugo najyaga kuvoma nkajya gusenya nkaba yashyira ibyo no mu murima bakanjyanamo kandi nta n'ibyo ndi bushobore nabyananira batizamuka ubwo nahavuye ndongera narahavuye kubera kutiga hahandi navuye hepfo barongera barangarura kugira ngo nsubire mu ishuri kwa musaza wanjye ndongera nsubirayo ariko ubwo urumva nasubiye n'ubundi cyari cyahankuye gihari ntaho cyagiye cyo koze nasubiyeyo urumva mbere nari nzi n'ubwenge ariko ntangiye guhura n'ibyo bibazo ubwenge buhita bugenda nta n'ubwo umenya uko bugiye ntangiye guhura n'ibyo bibazo mba umuswa uwa nyuma naramubaye kandi n'ubwa mbere nari mubaye umwanya mukuru nari narabaye nziho ndiho numva nari narabaye wa 14 niwe mwanya wa nyuma nari narabaye ariko aho ngaho aho bamvaniye mu ishuri bancubijeho nabaye uwa nyuma maze kuba uwa nyuma ariko ntacyo byaramfashije mba uwa nyuma ibindi byiciro sinzi uwo nabaye birangira nkora ikizami sinatsinda nyine ndatsindwa birarangira ubwo maze ariko ubwo narayarangije nyine nkora ikizami sinatsinda ubwo birangiye ubwo naho kuko nari nasubiyeyo muri ubwo buzima nongeye mvayo ndongera mvayo njya gushaka abandi bene wacu nari narumvise ko ngo hari umwene wacu mama ngo yari yarabwiye ngo naramuka apfuye ngo azamurerere umwana naje kumushaka rero ibi bintu abantu bihambye kuvuga sabe ngo yewe ngo nimfa ngo uzanderere umwana
nukuri ko imana umuntu nashaka ajya bireka ahubwo ujye uvuga ati wa mwana wanjye nimfa imana izakurira uko umuntu akwereka ko ari inshuti muri kumwe akakubwira ngo nimfa uzanderera umwana ariko iyo umaze gupfa ubupfuye nyine ujyana n'ibyawe uwo mwana se wa mugana bamushinzwe nkuko babimbwiye nyuma ubwo naje kujya kumuyiga yewe nza no kumubona ndagenda ngezeyo nawe nta kindi ni ukugwindura umukozi abana be bakiga noneho nawe akanku urumva hari ukuntu uba mu buzima buri cyiciro cyose ugiyemo kikaba ari ishuri kikaba ari kibi cyane mva nawe nabanye nawe noneho we urumva we yaranuwe Kigali uha muntu uragenda ari bugende akagura imbuto akaza akazihereza abana be ureba ukajya kujugunya ibishishwa utariyeho ko mwagiye mure kuryaho se uryaho uko wize akaza akagenda kamukandi reba imyenda yakirya gihe ntago yahendaga kuburyo utavada akantu ndagaciriritse ngo ugahe n'uwo mwana w'indushyurawo urumva ngewe urumva imyenda ndumva umuntu wangura imyenda mu buzima wa mama wankuye kwa sogokuru anguriye iciriritse undi wongeye kungurira imyenda ni musaza wanjye akimuzara kumvanaye nawe yari yagiye muri shaka guhangurira utwenda twinshi utwo nitwo nari nkiri kwambara muri icyo gihe n'utundi ubwo niguriraga nyuma yo kujya hahandi kwa kundi abana bahumbaga ibishyimbo nta wundi muntu wigeze nk'umwenda mu bantu bose nabanye nabo nongeye kwambara umwenda ariko mwiguriye kugezana n'iyi saha ubwo honyine niho kubwira akakaza kandi ku mwana imyenda unareba rero kandi barangiza bakavuga ngo ariko ngaha nawe impfubyi ngo bararushye ubureba uburi gukomereka nta kintu wavuga ariko ubibona ubibona ko atakwitayeho nyine n'ubwo wamugani babikubwira ko ntawe uba ugushinzwe ubwo birangira naho mbayeho gutyo narasitaragurinze ndahazenguruka ye hose ndahigira dore ko umuntu wese nageragaho ambwiye ati ngwino nkugirira impuhwe umva ndi mu bantu babaye mu ngo pe apana ntiri umwana n'ubu nabaye mukuru narazengurutse umva ko abantu bavuga ubwo maze kugera nakuze narangije mu ishuri ndi muri cumi ngiye nageze ndumva narazengurutse narakomeze ndazenguruka muri iyo si muri izo ngo z'abavandimwe maze kugera nk'imyaka cumi n'ingahe hari umusaza wanjye yari umusirikare ari mu Nkotanyi yaje kuza kumfata anjyana kwiga imyuga ubwo amaze kuza kumfata anjyana kwiga imyuga naragiye ariko noneho dusubiye inyuma kera cyagiye uko nabaga ndindushye ngenda mu bantu akuna abaturanyi baba bareba ibintu umwana bacamo ntangira akavuga ati wa kana wati waragowe ariko hagataha umva kuva natangira ubwo buzima bwo kuva kwa wa mubyeyi nkaza kwa musaza wanjye narariza ubu ndebe urarira nararize nkagendira ndajyaga mbyibuka nkagenda ibintu byose bikambaho nkicara ahantu mu nguni hari nkarira nkaboroga ngo mana we mana nkahamagara imana nkarira nkahamagara imana nkarira nayo ntuyibone urayibona imana se imana izira igihe ishakiye ndarira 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 ubwo yaje kuza kujyana kwiga imyuga kubera kwa kundi abantu ba kera bavuga abo ba mbere bambwiraga ati nukura ugashaka umugabo ubuzima buzahinduka uzabonye ubuzima ariko bijya bibaho pe n'abantu baba barayashaka agashaka neza bikaba birarangiye njye kwiga imyuga nayize kwiga imyuga ariko muri kwa kundi kumbwira ngo nukuza uzashaka neza ubone umugabo ugira ute narayize nyita nkaho ntanayirangije nyine nahise nibonera umuntu arambwira ati twigendere tujye kwibanira yari ukiri mu ishuri wiga imyuga kuki wavuyemo kandi nari niboneye umugabo tugiye kubana ubuzima bwanjye bugahinduka nk'uko babimbwiraga ko buzahinduka ubwo se yagufatishije nari na mutoye nacyo nukumva mu bwonko nyine by'umwana urumva kwa kundi bavuga bati bambwiraga bati numara gukuruga ukabona urugo rwawe ubuzima bwawe buzahinduka uzabonaho urumve muri icyo gihe kiba kikubabaza ubundi reka nkubwire ikintu cya mbere cyitwa ipfubyi rimwe na rimwe kutagira aha mbese nk'ubu ufite ugushinzwe wa mugani nka wawundi wabimbwiye ntawe ugushinzwe uba ufite ni wowe nawe wakibura kandi narabonye none se iyo ubona umwana arwara njyewe ubundi umwana warwaraga urabona kuno bakozaho umuntu intoki ngo wumve ko afite umuriro ni ibintu byiza njye ntabonaga ari umunyenga nkavuga abandi noneho nanjye narwara nkategereza ko nabona umuntu uri mu ntoki ngo wumve ko mfite umuriro cyangwa ndwaye
hano no umutima kayuka ko bari ako batankuraho ngiye barumva batanta ntago batagomba kumva ko mfite umuriro ngo mbamyumvira ko ndwaye ninde se ubugushindwe nibukwitayo ikindi rino jambo ryo kukubwira ngo mwana wanje ndu umwana muri cyo gihe gito hari umusaza wigeze kumubwira muhaye igishirira nyine bamunwaga inkono yitabe aje arambira ngo urakoze mwana wa narishimye naratarutse umve ngo naratarutse mva muri ba bantu aho narindi niruka sanga abandi bana ni wena nanjye arambiye ngo mwana wa ibaze kuko nta wakubwira ngo mwana wanjye ninde buri muntu abasunika undakubita bagura umva reka nkubwire niba hari ikintu nyakugendana niwajya akavuga ngo igikomere umuntu yiga kwiyomora kuba impfubyi birababaza kwisanga uri ku isi nta muntu ugushinzwe ari wowe wibura upfa ukirwanaho no muri ubwo burwayi ukareba ukuntu abandi babakoraho kandi ubona ari byiza koko ubona ari byiza ariko wowe nyine ni wowe nawe wenyine nta wundi muntu ugushinzwe komera jane urumva nta muntu ugushinzwe nawe urumva komera ni wowe mu byiza nuko ibyiza byo ibyiza by'abari ntabyo ariko nyine ibyo byose ni wowe ni wowe wenyine ubwo nyine naje kubana n'uwo mugabo na gusa nyine uko iyo myuga nahise mbana nawe ndayikomeza n'ubundi ndayirangiza ariko nyine nawe ntago byo ugiye gushaka umugabo wari waramenye ahantu muvuka iwanyu papa mama naka ugeze wambwiye ko utazi umuryango utazi aho baturuka yewe ntago nzi umuryango wanjye ntago nzi aho gusa numvishe kera bamvuga kuko nabiciyeho no mugeze mu myaka nka 12 nigeze gufata inzira ndahaguruka njya kuwashaka numvaga bavuga ngo navutse Masaka ngo niho hari kwa papa ngo ku musaza ngo yitwaga Muhigirwa ngo yarafite ngo n'umuhungu yitwaga Habineza abo namagambo bambwiraga noneho mama nyine ubundi mama yarafite izina ry'ibyinirano bamwitaga madamu mama wambyaye izina bamwibyiniraga yitwaga madamu undi ry'abantu bari bamunzeho cyane ariko amazina ye ndumva yaritwaga bambwiye ko yitwaga ngo Mukarubibi Pasikazi ariko bamukureraga ntabwo bigeze bafata umwanya wo kubwira bati oya iyo tape ntabwo nigeze nyijyamo kandi wibuka yuko abo twari kumwe bara abana bawe nyine ba mama ntabwo ibyo bigeze urumva bo bamfashe gutyo bandera gutyo nyine bumvaga ko hari byose bizarangira gutyo bakurira gutyo ntagira umuntu ukubwira ahantu ukomoka nabyumvaga babivuga nabyumvanaga abantu babivuga bakavuga ngo nyamara ngo uriya mwana ngo kwa papa we ngo hari aha ngo niho nyina yamubyaye abo ngabo se bakureraga hari abavuze basaza bawe ntabwo mwavukanaga kwavukanaga kuri mama mutavukana kuri papa no umva nabyo byaje kutavukana kuri papa byose byabaye igikomere ko hari igihe kigeze kugera ngo bagiye kujya kugabana amasambu n'iki y'iwabo aho kwa papa wabo bagezeyo uwo muntu wanderaga agiye iyo agiye kubabwira ati se uriya mwana we ngo uriya azajye kwa se uhita umenya ko atari abavandimwe nibyo byose rega biba bikubaho numva niba umuntu mutana avukana wa mugani ntago aba akwitaye aba agufata n'ubundi nka rubanda buriya akenshi isano njya mbona iyo abana bavukana kuri papa buriya baba bafitanye isano n'abo muvukana kuri mama wamwifatanya ari abantu beza ariko hari abatabumva nubwo bageze igihe bavuga atazajye kwa se ubusigaye wenyine njye n'ubundi kuva nabaho kuva natangira kwibeshaho mu buzima ni njyenyine agahinda kanjye n'akanjye njyenyine nta muntu ngira nkubwira nta icyo koze wa muntu wandeze twarakomezanyije noneho nkubwire n'ikindi uzi ko n'ubu indirangamuntu yanjye nta mama wanditsemo nta data nzi handitsemo wa muntu wandeze niwe wanditsemo ko ari mama umugabo w'akaba ari we data ni ukuvuga ngo mama yakubyaye uri wenyine kuri papa nta wundi mubyeyi kandi naho ntuzi ahantu uvuka ntaho gusibye aho nkubwiye ko numvishe ari aho bavuze ko ngo papa yari umusanga niba ari Masaka niko numvishe simbizi ngo Masaka ngo umusaza yitwaga Muhigirwa papa ngo niryo nabyo nibyo gusa nzi ntabindi
Kuri 14 nibwo wagiye gushaka umugabo. 14? Aya. Ntabwo ari 14 nari ngeze nko muri 16 17 gutyo. Ubwo nibwo nagiye gushaka umugabo kuko nyine naba ndumva ngiye nabaye nyina w'imyaka ituzuye muri 3. Kandi guhera kuri 21 nari kuri 20 nari natangiye kwibana ngiye nyine noneho nasigaranye n'abana umva ko nashatse umugabo narabyaye. Byagenze gute se? Kuko wari bari bakwishyuriye imyuga ubuzima bugiye guhinduka. Haza umugabo ati amateka ngiye kuyahinduka. Umugabo twaragiye turabana n'imyuga narayise ndayirangiza ko nageze igihe nyuma ndayikora. Ubwo twarabanye ari kurumva ntitwatinanye nibyo nakubwiye. Twabanye igihe gito. Urumva ikintu munsigaye ntekereza mu buzima ntashobora gukora ikosa sabe. Kumbwira ngo urumva nubwo sitaragorenga gutya ntago yego sindi mwiza ariko sindi na wa muntu wabuza ubunyabuza ngo tuyaburane tugende. Ariko kujya kuvuga ngo ugiye gushaka kubera ibibazo ngo bikemuke. Ntago bikunda. Ntago ubushaka ngo ubwo ikintu nafashe umwanzu ushaka kuko igihe cyageze cyo gushaka nyine igihe cyabyo cyageze. Ariko kujya gushaka ngo uri guhunga ibibazo. Ntago bikemuka. Kundusha ari muto nkanjye turabana tugeze tubanye naratangira kujya ntoteza. Uzirikise. Nziriki se ndabizi ko nzira cyo koze icyo nemera cyo bavuze ko bamwe muri babandi nabanye nabo mu muryango. Nibo banyatuyeho iyo ibyo iyo mivumo n'imikoshi yose yo kugira ngo nzahabeho nabi. Urumva ngo niba ari ukukwangaza barakakwangaza ngo bakagutera n'icyangiro. Nari nakubwira ukuntu nanzwe ubu naranzwe mva niba hari abantu banzwe ndimo naranzwe bande bakwanze doko ni ibintu bakoroze nawe ukaba wambona ukanyanga kandi nta kintu nakugize noneho nabo ngiriye neza urumva uko biri kose ukuntu umuntu aba ari hari n'ababa bari munsi ye n'umuntu ngiriye neza ukabona aho ugaja kunyita niwe uzanye amabuye yo kuntera. Nubu noneho umuntu unagize amerwe y'abahungu twigeze kubana mu gipangu hari umugore wanyangaga kanyanga waje bamubaza bati uriya umwangiri ko abatanavuze urumva mbere ubwo nari nkifite ikiniga sintajyaga navuga ngo mbashe kutobora mvuge nganire narabarega ko muri ya myaka ya hahandi nabaye kwa rwarugo barwaga banyurira ngo nyoko yari akwishe nabi ngo azagaruka kurere nahagize igikomere bivamo kumfunga umuntu nahagize igikomere nkajya nkoresha amaso gusa nabyo nibyo bakabintuka bakajyaho bakavuga bagaseka nkabarebesha amaso gusa ngo ariko ngo umuntu ngo abandi bavuga areba ngo ntavuge ngo ntaseke ntagira nti umutima ukambwira ati se ko baraseka kuko ari abantu wowe uri umuntu nkabo aho nakuye igikomere sinajyaga mvuga nkajya ndebesha no mu ishuri na mu primaire niga ntabwo najyaga nakina n'abandi bana abana twigana barabizi hari uwo nyanserereza twagoraraga mu isoko nkamubwira ukuntu yajyaga nsanga aho nigunza akanshota nkankubita imigeri ngo kutajya ujya gukina n'abandi bana nari nda akantu gato kari aho nyine narakuze nawe ni mukuru njya mbimucyuriye mugezeho mu isoko nibuka imigeri wanshotaguraga wari uzi igikomere nabaga mfite ko nta byishimo nari mfite pe na mwarimu wigeze kudufotora ifoto nyine y'ukuntu ufotora abanyeshuri bawe nzamo nda akantu kashiririye kagize araza aranyereka ko banyitaga kazungu ngo kazungu ngore aranyereka ngo urahe ukuntu ubume ko hagiye ugerageza guseka ngo mu bandi bana ariko numvaga se kudaseka byakuzagamo cyangwa n'uko oya numvaga nari mbabaye ni ukuvuga ngo ubuzima bwanjye nta byishimo byigeze bibubamo njyewe kandi naka kanya iyo bibaye ngombwa ko nyine ninseka ndaseka ariko hashira umwanya ubwenge bukanga ubundi wasekaga ubundi mu baseka wowe ubona urimo hako kubera gukura no gusenga Imana ugenda wiyakira ukamenya ko abaseka bose atari ko baba banezerewe urumva ukamenya yuko nyine hari igihe ugomba guseka byaba byiza cyangwa bitari byiza ukarenza ukabyihorera ariko nkiri umwana nari narahabaye ko nari mfite agahanga karizinze narazanyemo iminkanyari ntabwo najya gatseka sinajya gahinda twavugaga ari ugutaha ni njye mwana ababyeyi bavugaga ati runaka ko yatashye mwari muri wenda abandi bana bagenda bakina mu nzira njye nta mwe nakinaga nawe acagaho mfata inzira nigendera nkagenda njya nyine mu miruho yanjye nta mwanya nabaga mbifitemo ubushatsi urugo narwo ruranga
None se wamenye gute bigeze babikutongera ko uzabaho uzerera cyangwa ubimenye nyuma? Nabimenye nyuma kubera gusenga Imana. Nyine abantu henshi ntibemera ko Imana isenga, ariko nyine nabimenye nyuma kuko byamvuyeho. Njya mbyemera ko byamvuyeho kuko hari igihe nageze igihe cyo kwangwa ndangwa uwongiriye neza akanyanga. Nageze igihe abantu baranyanga nanjye ndiyanga, naje nanjye ndabanga. Nara abantu baranyanze nanjye ndiyanga naho nanjye ndabo ndavanga. Ko nageze igihe ntumutwe nkajya ngenda nkumva nakumva amajwi y'abantu nkumva induru mu matwi yanjye nkumva ntabwo nshaka kubumva. N'ibibazo nyine icyo gihe nayo maze kugeramo cyari icyiciro cyo hejuru. Nkumva n'induru nkumva mu matwi nkumva. Noneho utekereza ko muri icyo gihe natekerezaga nkavuga nti ariko ubu abantu nzabahungirayo. Umutima ukambwira ngo hazajya urumva ntago ndacyari hasi, ntago nari nakubwira inkuru y'uko nagiye no muri gereza kubera muri urwo rwango. No muri gereza nagiye mu ngiye umugore yaranyanze. Reka duhere mu rugo ukirugeramo ibibazo byakubayeho. Nyine nabanye n'uwo mugabo turabana, ntago twagenge mbona ahantu tabaye n'imyaka n'itatu buriya wavuga ngo ubuhobo. Njya mvuga ngo nahaciye ngende. Naciye mu rugo mparamutsa ni bimeze bite nikomereza nsubira mu mihate yanjye. Kuko niba naragiye mu rugo simaremo n'imyaka n'itatu wavuga ngo ubwo warashatse. Ikibazo z'ubwo cyabaye ikihe none? Kuko bakubwira ko nushaka umugabo uzaba urugo. Ariko nemera ko na biriya bintu byo kutongera nabyo bitugiramo uruhare. Kuko nyuma y'icyo gihe urumva namaze kubana n'uwo mugabo nawe aranyanga. Umva na Yohana nakubwiye ko urumva narwaye amaso kera, ndabyibuka amaso narwaye kera n'umwana. Najyaga ndwara amaso pe cyane akanzengereza. Noneho nkakabigena rwaye amaso umutwe ukandya n'iki nabwira ngo amaso aranyisha ngo atonaye ndazanobokemo. Ari umugabo? Eh, urashaka azavemo. Noneho umva aranyanga kandi twari twijyaniye, nyine twijyaniye ari umuntu abwiye ati genda twijyanire. Aranyanga arantoteza navuga ikintu yakora nk'ikintu navuga ntego habwo kuko se beki ngo ntukajye umbwira ubusa wongera ntabwo ari njye wishe uwanyu ubyo ujya kubibwira akambwira ibigambo bibi arambabaza. Ariko aranyanga mva ngeze aho mva ntabwo nahatinze pe. Yageze igihe aca haragenda muri ubwo buzima nanjye nkita nsigarana rero n'urubyaro. Umva yasize mfite umwana noneho ndanatwite ahubwo. Noneho hagati aho ngaho amaze kugenda umva naratesetse, yarambwiye ngo ibintu by'imfubyi gusa ngo bitagira ngo niyo ngo biba ngo bitagira na cumi ngo hamwe ngo isi kubone ngo umva ngo isi ngo iraje kubone. Nanjye nibyo nyuma naje kuvuga nti kuko icyo koze isi yarambonye pe. Nkuko yabimbwiye ngo hamuhamwe isi kubone, isi yarambonye akigenda. Noneho urumva hari rero muri iyi myaka yo hambere apana, ubu muri veni ibintu byarahindutse. Ntabwo abantu bakimeze nk'abo muri iya myaka ya mbere ya veni. Ubwo abaragiye sigaye noneho ubwo mbuze byose. Hari ukuntu ubundi bavuga ngo umuntu abuze byose. Ubuze uburerwa, ubuze n'urwo rushako, n'urwo rukundo urarubuze, usigaranye iki? Ntacyo. Urumva niyo mahirwe bari barambwiye ko nzagira azampa ubuzima bwiza, none nayo biranze. Ubwo urumva ubusigaye nuko. Amaze kugenda rero noneho nagiye. Ubu rero hari ikintu kijya kimbabaza. Buriya umuntu utinyuka akabwira undi ngo kuba imfubyi ngo ariko nyine ngo kuba umuntu se ngo aba imfubyi ngo yarakuze ngo yarabyaye, ni ubugome. Kuko reka nkubwire, umubyeyi umukenera uri uruhinja, umubyeyi umukenera uri mukuru, umubyeyi umukenera wabyaye, umubyeyi umukenera uri ugiye gukora ubukwe, umubyeyi umukenera igihe cyose. Urumva nijyanye kubyara, ndagenda mfata akavarisi nari mfite, ndafata ngenda indi irandya. Nanjye ndagaterura nshaka umumotari njya kuri moto njya kubyara njyenyine, nta muntu ndibubwire. Umuntu uvuga ngo umuntu ngo mukuru ngo ntabwo aba imfubyi, ni ubugome. Umuntu aba imfubyi igihe icyo ari cyo
cyose umubyeyi umukenera mu bihe byose ndijya no nibwo najya gandira nkavuga nubiyongira mama byibuze abangenzeho akamenya akavuga ati umwana wanjye wenda urumva ariko noneho abantu bari kugushinyagurira ariko umuntu ngo abimpfubye ngo yarabyaye ngo umuntu ngo ungana gutyo ngo utinyuka ngo ukavuga ngo uri impfubyi reka nkubwire ibintu byose mu isi bazanabiciyemo inzara yarandiye gereza nayigiyemo naranzwe naratswe naravuzwe narasebye pe ariko nta kintu kiryana mu mutima nko kuba impfubyi nta na kimwe ntacyo wabona uko aya n'igihe uryama byonyine wakanguka umva ukumva rero agahinda kararyana sabe intimba irakurya njye sinzi niba n'intimba cyangwa iki ko ari igihe numva umutima nkumva uri kundya nkumva najyaga mbabara nkababara nkumva ndi kuva nkumva ndi kuva mo imbere nkumva ibintu biri kumanuka nkamira niba ari cyo giti gikomere niba ari cyo bita intimba ntabwo mbizi ariko reka nkubwire ntukajye ubwira umuntu ngo nta muntu w'imfubyi ari umuntu w'ukuri naje kubona ko umubyeyi umukenera ahantu hose simbye natwe tuba twababaye no mu byishimo uramukenera nta hantu umubyeyi adakenerwa ubwo nafashe akavarise ndijyana kwa muganga njya kubyara njyayo ndabya noneho iyo uri kwa muganga uri kureba abandi ba mama wabo abafite ba nyirabukwe baje aho ngaho bafite abana nawe wicaye nk'ariyo utunamye wenyine ntabwo wabyaye ntawe uri buze kukurebera ati mbese wabyaye iki umeze ute warangiza ukakora ibyo ukora wongeza ugaturumuka ugataha waba wenda ufite abanyara bagusangaho muri ya minsi utari wahava ariko nabwo iyo ari uwo hanze araza akagusanganyiza akigendera wataha urabizi iyo wabyaye uba ukeneye hari umuntu wagufasha uturimo two mu rugo ni iki ukagenda ukicara ukabyikorera ubu rero ndeka nkubwira hari ukuntu imibabaro ikwica ikakwica no mu marangamutima ahantu hose ukavamo ibintu by'imiti ubu hari kwa kundi umuntu avuga ngo ntabyeyi ngo munyihereze ngo umuntu wo kumfasha hari igihe umuntu avuga ngo ugakoze ngo ubwo ubyikoreye ntibyakunda kwereke ko uba uzi ko wowe iyo umuntu arabyikorera byose ibintu byose niwe biba bireba ntawe ugushinzwe nk'uko iryo jambo ntubwiye ko barimbwiye barambwiye ngo erega ntawe ari ugushinzwe wa muntu umwe muri ba bandi bandeze yabimbwiye se bigenze bite ona nagiye gusenga kuno dukizwa nyine ndasenga noneho baratubwira ngo mubabarire mu bukweke bantu mwanze kubabarira mubabarire mubabarire abantu nibwo naje kumubona ndamubwira ngewe najyaga nkubona nkaguca ukanshaho nkureba simbe naragusuhuza ni kubera ubugome n'ibintu wankoreye ariko batubwiye ko tugomba kubabarira ntubunemeje ko abantu mwese nari naranze kubera ibyo mwankoreye ndi umwana nababariye uzi ukuntu yarambwiye ngo erega ntawe ari ugushinzwe kandi wamubabariye kandi umubwiye ngo ndikunda kubabariye arambwiye ngo erega ntawe ari ugushinzwe nyine ubwo se urumva imbazi ubwira umuntu uti rega narababariye unamusobanura ngo uti wajya gucaho nkakwihorera kuko numvaga ntabakeneye nyine kubera ibyo ukanabimusobanura nawe rega ababizi uva kwa muganga ukomeza ubuzima uva kwa muganga noneho rero mvuye kwa muganga inzara irandya urumva wa mwuga narawize nari narawukoze naradodaga narawize nari nsigaye ndoda nagiye kubyara mvuye wabyaye ntabwo wawe yewe naragize n'indi ituma ntagera ko nagiye kubyara maze nk'igihe ntari gukora sinabishoboraga inzara irandya nibyo ndi kubwira inzara yarandiye inzara irandya inzara irakurya ukajya ureba insina nk'ibi byatsi ukabona ni ibiryo ukumva wabirisha ukarya sinzi inzara ikintu nayivugamo ukuntu inzara imera noneho rero nkumbura iki cyo kurya se
hari ibintu kubera ubuzima uba waraciyemo nk'ubu ngubu nikakubwira hari ibintu bitajya bibaho kuvuga ngo ndakumbuye kuvuga ngo ndishimiye ngo nshimishijwe n'iki ubwo ibyo ubonye ni ibyo ibyo utari bwemere urabyihorera ibyo kuvuga ngo ndakoma hari ubuzima rega buba butari ubw'umuntu umuntu agira muri icyo gihe cyo kubyara ngo hari utuntu bakeneye ngo hari utuntu umutima ushaka kuko ufite aho uri budukure nasiyo ntaho uri budukure udushaka ngo tuve he rega hari ibintu ucamo kubera ko ufite aho biri buve nibyo nawe ndi kukubwira rero ubwo indara yaraturiye yarandiye n'umwana n'uho nabyaye yari mfite umutoya n'ukurikiye inzara irandya maze kundya mfata telefone njya guhamagara wa mugabo se wenyine w'abana ndamuhamagara mugambwira ndi none ko inzara inyicanye n'aba bana biragenda ariko abagabo buriya muri abana beza bamwe muri mwe barabasebye uzi ikintu yankoreye yarambwiye ati umva rero nkubwira wa gicucu inyundo ibacura ngenda yigendana ni mupfe vuba amarimba atari yuzura batazaburiye babahamba mu gahamu ni ukuri ko imana yo mu ijuru umugabo imana yo mu ijuru ngira iryo ijambo ritajya rimva no mu mutwe yarambwiye ngo umva ngo inzara ngo nari mubwiye inzara ko inyicanye n'abana ngo mwapfuye vuba amarimba atari yuzura batazaburiye babahamba mwogahamba ngo inyundo ibacura ndayigendana nibapfa nzabyara abandi nahise nicara ahantu narimbye urongera urarira urarira mba reka nkubwire nararize ahubwo nsinge ngehe gusa ikintu nshimira imana ni uko ngo amarira aturira yose tuyihamagara ajya ku biganza byayo nararize hari habura amarira ahubwo nahise nicara rumva umugongo uracitse nakumwe n'ubundi uba waranabyaye ucikira rimwe nayinda ahantu ku muhanda sinjya mwibagirwa ubu ndayibuka ruguru y'igipangu ukuntu ndicara ndarambye ahavuye hari hashize nk'isaha ariko kuvuga icyo gihe nanjye ntawe nongeye guhamagara naramwihoreye agenda aravuga nti ubwo nahagutse aho ndi kwibaza ni ubu dupfe vuba amarimba ataruzura batazaburiyo baduhamba twogahamba kandi uri n'imfubyi arangije nanjye nkajya nibaza nkajya ubusa abonye imintuza yacu niba ari imirambo yacu niho yakuzuza amarimbi wewe ntiwajyamo nkumva nkibaza niwe ntabwo buriya mbese mva byambere cyangwa se nanjye ndavugana ariko mana we ariko nanone ntubita indobo cyane kubera ko waraciye none mu bindi urabifata nabyo ukabyuteranya kuri bya bindi ukabyikorera ngo ni iyindi mpamba nyine uba ubonye ubwo amaze kumbwira gutyo ndangije ubwo naramwihoreye hashize nk'icyumweru numva kitararenze icyumweru se cyagezemo ariko nahise mfata ka gahinda nyine oya cyararenze yari nka bibiri cyangwa hafi muri bitatu gutyo mfata ka gahinja n'amazi ndakururuka ndagenda njya gusubira guhiga ubuzima narwanye ndakurura ubwo abana turabaho bamaze gukura nibwo bamaze gukura bagiye barize biranga none hageze aho ati nutanaza nibatanaza ngo babe ko yari afite mushiki we tuzajya ubifasha nta kintu uzongera kujya nabafasha bari bamaze no gukura ndavuga ni bagende bajye biga n'ubundi abana iyo bakuze ntabwo bayoberwa kuri nyina abandi ndabareka bajya kuko numva ntabwo nari bubishoboze n'ubundi ngewe ngenge babanye na mushiki we nawe igihe kigeze gusa ntawe usubiramo iby'abandi ibyo n'ibyanjye uko yanyifurizaga isi kumbona nawe nageje kugembona nawe yaramubonye iramwita iranamwitegereza ariko ibyo nge ntabwo mbishinzeho kuko ni imana nigira neza nge nzanamugira neza ntitaye kuko we yangiriye nabi ubwo aho rero aho muri icyo cyiciro cyo gusonza aho ngaho ubwo wagiye muri gereza hoya ahubwo aho niho naraye hanze nakubwiye muri icyo gihe cyo kubyara n'uruhinja nibwo bansohoye mu nzu nabuze amafaranga yo kwishyura inzu na rwa ruhinja rw'amazi na mva ndara hanze reka nkubwire rero mwasabye ubu ureba iki kirere ukakireba ukumva nyine nta kibazo kikubwiye noneho iyo kiri guhana iyo kiri kubisikana n'umwijima udafite ahantu uri buryame iyo umwijima w'umucyo uri guhereza umwijima karibu udafite ahantu uri buryame buriya abanyarwanda bari abahanga
kuri abavuze ngo ijoro ribari wariraye ijoro waraye hanze rirabiberire uziko ureba kwisaha ukajya utegereza ko rica ntirike kurara hanze ijoro waraye hanze ribari rerire kuko ushaka kuri n'uwari kubaza ngo uribare wa mugani uriba nawe ntiwabasha ukuntu uvuga ijoro urara hanze wanaburaye wabuhetse n'uruhinja ufite n'urundi muntu egisi nge na kuri umuntu akora nagiye gusenga umukozi imana arambwira ati uyu muntu mureba ati yababaye umubabaro w'amasizon isi kuno yireba hari igihe uyishyikaho nge naje kuvuga n'isi nayijemo itankeneye niyo mpamvu nange nari ndi kukubwira ngo umeze neza ntacyo bimbwiye yaranyanze kuko nanjye nageze igihe nshaka gupfa ntinapfa no muri icyo gihe cyabo bantu byarakomeje nza gushaka uburyo napfa kandi nkumva napfana nabo ntagerageza nyine ngo mfe ibyo nkoze nkabyuka nkasanga ndi muzima nabo ni bazima biranga gutwanga gupfa ariko nyine imana yari mfiteho umugambi nakabaye narapfuye ariko nyuma yaje kumbwira ati nakurinze gupfa wiyahuye nakurinze ibi irahimbwira byose mbona koko nibyo kuko yarabindinze naragombaga gupfa ariko urabikora n'upfi none se waje kujya muri gereza gute ryari gereza iri inyuma urumva nge ubwo buzima bwakomeje kubiha inzara irandya nabuze aho ndyama ubu naracumbitse abantu barancumbikira n'iki ngeze aho rero nyuma naje kujya muri gereza n'umudamu ntago njya nkunda kuvuga amazina y'abantu ko nyine n'umudamu ku cyangiro nakubwiye kuko nacyo kibaho kuko yanyangaga kandi ngewe nanamukunda mvuga ntamwanga rero hari akabazo kabayeho ahita akaza akangerekaho kuko yarambonyemo hari ukuntu bajya bavuga ngo nyirurutwe runini ntirujya ruhusha umujugujugu kubera ibibazo n'ibigeragezo byose waribereyemo n'isi mbi umuntu wese arakubona mbese akabona hari ijambo njya numva rijya rikunda kumbamo rivuga ngo kuba mu muryango kwisanga ubana n'abafite ubumuga bw'igisebo ndumva ariko nabivuga nyine ubana n'ubumuga bw'igisebo hari ukuba mu bantu babana n'ubumuga bw'ababana n'igisebo urumva hari ukuntu igisebo kikubera urubwa n'akantu mva nawe watambuka n'ahangaha umuntu akagucira kandi nta kintu namugize n'uwo ubonye ugiye nko kumbwira ati aka kari kakugize akabaha uruduce nk'umugera aragukubise cyangwa iki kandi nta n'ikintu kibi wari ugiye kugira ubwo uwo mumama rero nibwo rwose mva yarangambaniye mva birangira mbonye banjyanye gereza rero reka nyigeremo gereza nafungiwe Kimironko bangeje bafunguye gereza ngo njye muri gereza ntabwo nafunguye igihe kinini ariko igihe icyo ari cyo cyose nyine kibaye waba wagezemo tu kuko wumva impumeko yaho ukumva nyine uba wagezemo mva njyewe nagiye babivugaga mbona ari imikino none uko hakuri n'umutima wawe uvuga ati se ntabwo tuba buriya abantu baba buri muri gereza bose ntabwo ari uko baba bakoze ibyaha ahubwo uba wumva umutima wawe nacyo ukumva ntiwanajyamo ariko barafungura ukinjiramo ninjiyemo rero ubwo nahise mvuga nti iki nicyo cyari gisigaye nicyo cyanyuma ndangije navuze nta n'ubwo narize ndabyibuka rwose mba abandi bazagamo ukabona abagore bazajya bari kubarogoroba njyewe nagezemo ndavuga nti ndararama ntumva mu bintu byose ndumva icyo ari cyo cyari gisigaye ndavuga n'uwite nikizane nacyo mpashanye nacyo n'ubwo nzavamo mbaye dogitora nzaba mbisoje ndumva ntacyo nzaba nshigaje kandi koko reka nkubwire ninjiye muri gereza ninjiramo mbabaye ngeze aho ndiyakira none numva ndahakunze ntabwo ntatinze cyane ariko ninjiyemo ukajya ukora iby'abandi bakora nyine hari umupolisi watubwiye ngo ahantu uzajya ugasanga ari wowe uriyo wenyine uzaveyo iyo winjiye ahantu ugasanga si wowe wenyine urimo ugumana n'abandi bari ubwo nabayemo ibyo badiriringa baba babidiriringa nyine no hanze aho ngaho baba baperereza ribu n'ibiki byose reka rero bazagera igihe bati sohoka ugende wari kuba uri muri gereza noneho bakubwira ngo sohoka ukumva ubwo nibwo ugize ikibazo urumva muri gereza nayo maze warakunze muri gereza nayo niyakiriye
wowe urase kurya sa mu gitondo baba umva nayo indwaye igifu n'umuntu arwaye igifu kwera izo nzara n'ibiki byose naciyemo ariko nifatira gutugora nka dutonora urumva kwera ubu wari waraciyemo nakuba wumva ari ibintu birenze hitonora tugore nkicarira hariya nkituriza nkavuga nti ubundi ubunyira inzu yakaba yagiye kunsora ngo nyirukane ni ntaho nyihuriye na nyiri inzu ni kandi rasiyo bari kumbaza ngo rasiyo atunubaha ibintu bya rasiyo ntaho ndi buhurire nabyo nituriza ndiyakira ahubwo navuga n'ubuzima n'ubu ubundi kera kose mwari muri yo munzana nkibera narindaga kubaho kuriya izi nzu zihari izi nzu zifasha abantu kubaho urumva niberamo yewe bambwiye ngo nsohoke narasuhiriwe kandi koko nase narasohotse njya kurara narasohotse ngeze hanze ndibaza ntubu ngiye kurara he kumbe kuko nakagiye no muri gereza niya nzu nabagamo ngo barayitanze na kazi nakodeshaga tuntu twanye ngo batubitsa mu buyobozi uzi kuba udafite shinge na rugero ubwo nyine narasohotse ndavuga nti aha n'ubure ngiye gusubira ku kanjye ubwo nibwo nasohotse cyangwa nagize amahirwe ngeze hanze mbona abantu baranterateranyirije bambonye mpaye ukwezi kw'inzu ndagenda ngira njya gushaka geto njya kubikuza twa tuntu twanjye turisubi ariko kubera ko nyuma cyagiye nibyo nakubwira ngo nige byize kujya binsakuriza nkumva nshaka ahantu ho kuba nkumva nakwisubira muri gereza byageze igihe nasakuza nareba abantu bavuga nti ubundi ubu wazagenda nkabwira abapolisi akanyishyirira muri gereza yanjye y'umwihariko ni kuko numvaga ntashaka amajwi y'abantu bambangamira akanshyira muri gereza yanjye y'umwihariko najya niberamo namara kwiberamo nkababwira ubwonko numva bumaze kuruhuka ntabwe ntimureke nsubire iyo narindi nkumva nibyo byaba bimpaye amahoro kurenza uko n'abandi mu bantu banyanga batankunda bambabaza hari ukuntu uba uri nakubwiye ngo mu bana aba bana n'igisebo ubumuga bw'igisebo hari ukuntu igisebo kikubera urubuka rwambara pe ku buryo nawe rukubera pe na abo ari hahandi wabyakiye nk'uko twakira ubuzima nk'inkongobotse ivuye hari ukuti buriya bagiye kubishyira kuri njye dore ko ari njye wagowe hagiye ukumva nyine wakiriye kubana n'ubumuga bw'igisebo urumva ntangije ubwo naraje mpiga ubuzima ndongera ndahiga uhiga se uhiga biremera hari icyo gihe no mu bihe bya korona ndabyibuka hari mu bihe bya korona ndongera korona ubwo biratangiye noneho rero ubu nandi kukubwira ngo icyo cyari icya nyuma kiba ari icya nyuma se haba hari ibindi utari wowe uzi biba bizaza biza ubwo muri ibyo byiciro nyuma muri korona noneho nibwo naje kuba ahantu baranyiri inzu ibihe bya korona byakomereye abantu benshi ariko noneho bikagukomereza urumva mu bihe bya korona hari igihe cyageze bavuze gufunga mu rugo abantu bose twakoranaga igihe gihe aho twakoraga bose baritahira bisubirira iwabo mu ntara njye rero ko yakutagiye kumba ndongera nkomeza kunambira nyine aho ngaho urumva ariko mana hari umuntu wangiriye neza muri korona imana izamuha umugisha muri korona hari umuntu wangiriye neza ntari muzi ntari mwiteguye ntari bugwe no mu nzu yajyaga kumva nkumva arampamagaye ngo ye njye wiriwe ngo nonese ngo wabonye uko urya ni hoya ati ngaho jye akamwabona mpaye nk'igihumbi nkabona mpaye icyatanu ati genda ushake uko urya arantunga iyo korona yose arinda ndangiza irangira abafungura gufungura guma mu rugo antunze ntari nyuma nibwo nabitekerezaga n'ubu njya mwibuka nanjye imana ingiriye neza aracyariho arahari imana ingiriye neza nanjye nazamwe kuko yarantabaye bya nyuma rero y'iyo guma mu rugo haje kuza indi guma mu rugo yakwasa mutwe mva nanone wumva nta kintu uba uriho kubaho usohoka ushakisha aribwo buzima byemera byanga uhora muri mwe ubwo bafunze guma mu rugo inzara irandya amafaranga noneho narindi kuri nyir'inzu w'umwana mubi utari bwumve ko amafaranga yabuze ngo ntago wagiye gukora uri muri guma mu rugo inzara noneho arantesha umutwe ngo inzu yanjye birangiye ndamubwira nti rero urumva kubona mbere hose nakubwiye ngo ubu na nyuma yo kuba umwana na nyuma ubukuru naracumbitse sabe ubundi mu bantu bacumbitse kuva wavuka waracumbitse naracumbitse n'ubu nkicumbika n'ubu naho ndacumbitse naracumbitse niba mva naracumbitse pe ahubwo abantu bose bancumbikiye abantu batigeze bemera ko ndara hanze imana ijye ibaha umugisha naracumbitse ubwo nibwo nahise mubwira byanze ari muri guma mu rugo ndabyibuka
ndamubwira nti rero nta nange urumva ninzara niki kandi gucumbika nari mbimenyereye ndamubwira nti rero reka umbikire utuntu twanjye numara kutubika ngiye kugenda ncumbika nkuko n'ubundi bimenyereye nimara gutonyoroka guma mu rugo irangiye nzongera mpagase kuko nijya negura umutwe nkaza nkafata utuntu twanjye nongere nsubire mu buzima bwanjye mva naratumuse igenda agenda ajya gushumbika agiye n'umumama w'umusirikare wanashumbikiye ndabyibuka Imana imuhe umugisha turibanira guma mu rugo turibanira irarangira ndapagasa nyine mu gihe cyo kuyanga mbone n'amafaranga yo kujya gufata twa tuntu twanjye nsubire muri ghetto yanjye yabinyimye kuva kuri kantu kose tunari mfite urumva nibanye kera nari mfite utukoresho two mu rugo pe kumugenda utugura uturunda haruzi ko hari ibidasaza kuva kuri buri kantu kose kuva ku masafuriya nari mfite kugera ku mabase kugera ku myenda n'iy'umwana arabinyima njya mu buyobozi ngo yari afite ngo abamuhagarariye bakomeye umudugudu yahanzeho biranga amva arangiye ambwiye ati jya kumuregera mukuru we murumuna we ukomeye nyine njyayo kumubwira murumuna we ngo namubwiye aravuga ngo ntago ngo amutegeka ibintu byanjye arabinyima noneho nacumbikaga bampaye transfer yo gucumbika neza rero nta n'ikingoye undi wenda handi nacumbikaga n'utwo tuntu duhari nkavuga se utuntu twanjye nzajya kudukurayo nkodesha inzu nze ntushyiremo nabwe ngo nari natwaye utwenda dukeya ngiye gucumbika nyine urabyumva nk'umuntu ugiye gucumbika nta kindi wakwikorera buri kantu kose nari ntunze kandi nari mfite udukoresho uhita ujya gucumbika he nakubwiye ngo nari ngiye kubimwaka nabonye amafaranga yo gukodesha inzu ngo nsubire muri geto nahise nkodesha geto nyijyamo nta kintu hari igihe ujya mu muryango w'ubumuga bw'ababana ababana n'ubumuga bw'igisebo ugaseba ugaserera yarabinyimye amaze kuba inyuma nkanda mu buyobozi hose biranga ndagenda nkodesha inzu njyamo ndagenda njya kwikopesha ku mama akamatera nkajya nkamwishyura gake gake kugeza n'ubu n'aka kanya ariko isura y'isi isi irakubabaza njye hari igihe njya nicara nkareba baravuga ngo ntago ngo isi ngo ariyo ngo itubabaza ngo abantu ngo nibo babi ako sha n'isi nayo ibigiramo uruhare sabe ntabwo abantu aribo bababaza abandi gusa kuko yego abantu batuma tubabara ariko n'isi hari igihe igira uruhare mu kukubabaza isi ikora iki ikora ibitaka none se ubusibye twe tubabazwa n'abo bantu baba bagiye baduhemukira nk'umuntu iyo ayigeze hanze ko ku isi agasanga nta rugingo afite nta ki buriya ni umuntu mugenzi uba wamubabaje ni umubyeyi wese uba wamubyeye akamubwira ngo ngiye kukubyara nta ngingo ufite kandi inda uyifite uzabeho gutyo isi nayo irimo isi irakubabaza ikagukana noneho kuko hari igihe kigera abantu ukabashyira ku ruhande ukasigarana wowe n'imana n'iyi si nyine ndi kukubwira uri kumwe nayo naho ngaho urayo hanze ko ariyo uraraho ukararana nayo ugasarara urayibaza uti ubundi ngiye narababaye ngeze igihe nkajya nicara nkabwira imana ariko mpana ubundi ngiye nawe dupfi nkayibaza ese ni ngiye wishe umuhungu wawe nta nubwo nayibwiraga ngo ni ngiye wishe yeze nayibwiraga ni ngiye wishe umuhungu wawe noneho nkicara nkayitonganya nkabwira imana reka nkubare niba warakoze umushinga w'isi ukawurema ukabona birapfuye ngenda bizira nabigizemo uruhare ko wari ugeze kure se aho si kure urumva mbere mu mizo ya mbere ngiye narababaye nkajya mbwira abantu nkaribwa bavuga ngo imana nkabwira ngo imana sibaho ibyo ni inyuma iyo watangiye kwiganiriza byibuze uba wemeye ko inabaho noneho mbereho narayibwiraga nti bayivuga nkabwira nti imana ariko ibaho iyi mujye muyivuga nkababwira mujye muyivuga mwe mugende mujye kuyivuga ko muba mwarayibonye yarabiyeretse murarata imyenda ngo mugiye gusenga ni muba mwarayibonye ni mujye mugenda njye ntimukambwira imana kuko nababwiraga ntimukayimbwire niba inabaho n'ingome kandi amarira ubwo ariko yashotse kandi koko naricaraga nkabibwira ubundi niba unabaho uri ingome niba nakanakumbwire ndi ngenyine nko mu nzu nyine nkabibwira niba kanakumbwire niba ubaho unabaho uri ingome gute umuntu umubabaza gutya nkayibaza njye nagukoreye iki se ni njye wishe umuhungu wawe nari impari ibyo mwapfuye none nkayibaza ibyo mwapfuye na shitani ni iki njye nari impari nkabibwira urambabaza gutya wa mwana we nakugize nte noneho nkayibwira n'ukuntu uri umugome nireba ntigiye naje wenda nti niba kwisanga ku isi ntibyara gucitse ukabona ndi ni no kunyicira byarakuniye
Use aho utari ingome niwebwira ni niba uri utari aho ukuntu uri ingome niba narisanze ku isi byagucitse ntubu no kunyica bikunanije iki uko najyaga ndyama nkaryama nkayibwira ntumva rero wamana we niburiho buke napfuye ntagihumeka ni kuko ngiye ntago nshaka urumva nageze igihe ngira ubwoba bwo kubaho kwera uko kuba mu banyiramazu ukora mu bibaso ukora ndagushakurije hejuru nararyamaga nakanguka mutima nkumva ngo pi nkumva uragurutse noneho nkahita ntekereza nkumva nkasanga ndi guhumeka nkavuga nti mana yanjye nubu ndacyariho kandi naryamye nyibwiye nti niba ubaho buke ntagihumeka kuko nabwiraga ni ngewe guhumeka nibyo bigutuma ngaragurika gutya muri iyi ariko niba ubaho ni buke akiri guhumeka ntikuko kwizaho sinabigusabye niko niba ari ibyago byakugwiririye ngiye yinkureho noneho nkayibwirana ariko ubuntu akabuto kangaha gusa ukana ntikwigendera akabuto wakanda ahangaha gusa nkigendera ngo niko kakugoye ntibikunanize iki niba warabashije kubona ndiho n'ubuse k'abandi bajyana kandi bafite n'ubuzima bafite no kubaho none se jane nta muntu wo mu muryango icyo gihe wakugiriraga impuhwe bakurikirane ese abahe n'aka kanya nta muntu wo mu muryango ufite uri inyuma yanjye ni njyewe ibibazo byanjye naho ndaenda byimenyera n'abo ngabo bose bari aho nyine ntawe ushinzwe nta n'unyitayeho ni mva ariko umva ubaho naho bagira ibirori n'ibiki bikaba ibyabo ntabyo bakwibuka ariko ubundi wa mugana ubundi buriho buri hutariho ndetse ukajya turenganya n'abantu nabo nibo baba babona wa mugani warasaze byaragushajije ubundi bakwibuka ngo bigende bite kuba warasaze isi iragusara ugacanganyikirwa njyewe naracanganyikiwe neza nkajya ncanganyikirwa nkagenda nkava ahangaha nkagenda nkarengaho naringiye urumva nakoraga ku isoko ikabuga nkahita nca hari igihe nanjyanye umwenda hariya kuri iriya kaminuza niba ari abangirikani hariya hari kaminuza ihari yigamo abantu biga ibintu by'ubupasiteri n'iki haruguru mu gipangu rero mpajyanye umwenda ndagenda kubera ibibazo byinshi turu mu mutwe biba ari byinshi ubugenda uvuga amagambo niba n'ibimenyetso ubugenda ubitanga simbizi utanga unavuga ntabwo mbizi nsanga nageze ku Bashinwa nasize iyo narindi kujya mageze ndahagarara harya nari nibuka ndeba nibyo mfite mu ntoki nibuka aho nari ngiye icyo gihe hari n'igihe udafite n'itike wagenda gupanga umushinga w'ubuzima ubu uri kuburana nyine ubu uri kuburana aha n'igihe niyo ku manywa ugenda niyo mana uburana nayo ukayibwira ati reba ubu ubigenze gutya ubundi kiza cyagiye cyane uyisaba gupfa kuko ubundi uba wumva gupfa ari byo kandi n'ubu reka nkubwire hari igihe njya mvuga ndasenga pe nzi ko Imana ihindura ubuzima n'iki ariko sinzi ko hari ikintu izankora ku buryo numva umubarushijemo nkumva nishimiye umva iki kizawukumara ntabwo mbizi ntabwo nzi ikintu ngewe cyaza kikazanyemeza ku isi ryoshye ntabwo mbizi ntabwo nzi ikintu kizaza ku isi ngo kinyemeze ku isi ngo iraryoshye kandi waranabyaye narabyaye nubwo n'aka kanya kuba ndiho nuko Imana yanze ko gupfa naro natekereza ko nanjye mfite abana wenda nubwo batabona ibyiza mu butoya ngo tunezerwa mwarigenda babyara ibyo ntabonye nkazabibakorera niyo mpamvu kuba ndiho ngomba kubaho ariko nubwo ndiho nyine ku bana banjye kugira ngo nanjye nzabakorere ibyo ntabonye ariko ntabwo nzi ikintu kizanyemeza ku isi ryoshye nta na kimwe urabona se mu buzima kikwereka isi ari nziza n'ubu ngubu nyine n'aka kanya nibyo ndi kukubwira ngiye kuba nicaye nka gutya ngiye nabaye ejo mpamvu bimbwiye iki ibyo ari byo ntabureka nkubwire ahantu barishima ko wanya imodoka ngo wayizana indege ubu ntabwo njya nsamara ibintu byose nyine mbireba ejo mpamvu gutyo nta na kimwe kijya kigushimisha ufata ibihe byawe wishime n'igiki nacyo kuko ndi kukubwira ngo ibyo nibyo binezeza waha umuntu ukabona arasamaye noneho ibyo bintu by'igikomere ukora bibi naje kubipfa n'abantu twajyaga dukorana mu kazi bakajya ibirori ngo rw'amaniveriseri nkabareba aho nabaga nicari ngubwo bazajya bakoteza ngo bajye ngo mu maniveriseri nkababwira ariko noneho urumva kubera kubaho gutyo warihebye n'iki uba nk'umwiyange noneho hari igihe bavuga ngo rira ntago ntagasabana n'abandi
noneho ubwo ngo bari gukoteza ngo bajye ngo bakora ngo amaniveriseri ngo bazakora ngo ubutaha bakore uriya hari amaniveriseri aho nicaye sinzi n'uwambyaye sinzi ngo nanavukiye kuyese no kubura ngo muravuga aniveriseri muvuga ibi noneho bakumva ngo wabasuzuge kandi bari kugukomeretsa ntibabizi mu gikomere cyawe noneho nyine byo ndi kukubwira njye nawe ryarumva rero twumvikana uzagira ibyago kwirimba ntazamutabara tuzajyanayo ariko ibyo by'ubukwe bwahanyu na maniveriseri nibyo bintu byo kujya guserebura mujye mugenda muserebure mwe muba muhaze ni naryo jambo ryambagamo abantu tuziranye arabigaga nubwo muba muhaze uyu munsi usabwa ntiwa biro rujyamo ntago mbikunda ntago nari nakunda birori cyokoze wenda hari igihe gikomere ngewe numva cyokoze ibyo ntabonye nk'ubu abana banjye amateki yabo yose nzanimba ubushobozi nzajya mbakorera aniveriseri rivura umubabaro w'ibyo ntagize ariko reka nkubwire ngewe rwose mva kubana si ubu navuga ngo ni nk'igiki cyanshimishije kujya kubyara ukafata akavarisi ukisanga kwa muganga wenyine ko kubyara umwana ariwe ushimisha nta muntu muri kumwe nta gikoma nta ubwo byagushimisha guhemba ni ikindi no kugira ukujyana ni ikindi guhemba tubireke wenda hari benshi badahembwa wowe ntabwo ugeze aho guhemba kuva aho ibyo guhembwa tubyihorere ni indi ngingo ahubwo tuvuge aho nyine kwa muganga niba umwana ari cyo kintu nyine numva bavuga abantu baza ngo washimishijwe n'iki ngo mbona mbyaye umwana yego byaye umwana ze byaye umwana ugiye kumurya ari nk'aho ugiye kumurya ushimishwa n'iki uramwakira nyine nk'uko nawe wiyakiriye kuriho ku isi nta kintu wabihinduraho ukabibamo jane umunsi utazibagirwa mu buzima bwawe ni uwuhe ngewe iminsi ni myinshi pe kankubwire iminsi yambabaje ni myinshi ariko ahubwo uvuga ngo ibintu bikurya wumva utazi ibintu byakubabaje wumva utazibagirwa nibi ikintu cya mbere kinkorogoshora n'ubu ntajya nkikira niyo nkitekereje mvuga nti mana ikintu cya mbere kirimo ni ubupfubyi kwisanga ku isi sabe ntazi ngo navutse kuri nde noneho bigeze no kumbwira ngo hari ahantu hari agafoto ka mama ngo nzajye kureba ngezeyo nako ndakabura niba ari ikintu ntajya nkikira n'aka kanya twavugana ibindi ariko ntujye kumbwira ngo ntabwo umuntu ngo abe imfubyi iyo umuntu uvuze ngo umuntu ntabwo abe imfubyi ubwo yabyaye icyo gikomere ngo hari ukuntu gishira gikomere cyo kuba imfubyi ngo yego hari ababivuga nyine keretse iyo ubyaye ufite ugushyigikiye mwabyaye noneho bya bindi wowe utakabonye ukabishyira kuri abo bana bawe nibwo wenda wakwibagirwa ko kuba imfubyi erega ikintu cyose wakibagirwa bitewe n'ukikwibagize n'igihari kirakikwibagiza none nkanjye niba naravutse ntyo n'aka kanya ni igiki kiri bunshimishe ni igiki se kiri bunyibagize ko nyine ndi uwo ndiwe ndaho byacanze kandi nyine ndiho no gupfa narabyaranze no gupfa byo nende kukubwira ngo kugeza ubu wumva gupfa nabyo byaranze n'ubu reka kubwira mwa bantu mwe ngo ubuzima buraryoha sindi kwiyemera ntago nirarira ubu aka kanya ikintu ntinya gusa ni ukumbwira ngo urapfurimbutse kuko urumva narakijijwe ntago nakubwiye ukuntu naje kujya gusenga narababaye urumva muri cya gihe nahakanaga imana wa mugani wa pasiteri Mutesi hari igihe ibitara yakwemeza iyo ukituka ibitara kwemeza urumva mbere narayakanaga nkanayibwira nti niba uriho uri n'ingoma naje kubabara ndababara nongera ku rwego sigarara yinjye nayo twenyine noneho ndayibwira nti ndakwemeye ko uriho maze kuyibwira nti ndakwemeye ko uriho rero mva ubwo nagiye gusenga ngewe nagiye gukizwa atari undi rukundo rwo kuvuga ngo gukizwa ngo iki ahubwo nyine numvaga ngo nyuma yo gupfa ngo nyuma y'ubuzima ngo hari ubundi buzima ndicara njyenyine ndavuga nti rero wa buzima we niba nyuma y'ubuzima hariho ubundi buzima reka baravuga ngo abantu bakora ibyaha n'iki ngo bazajya mu bundi buzima ngo bubabashe noneho reka ngende ko ibyaha ubu pe mva reka nkubwire wakira mu biki byawe ibyaha ni njye wabyiye ikibaho cyose
nyigendera kure kugira ngo ntazapfa bintunguye nkasanga muri yasi ibabaza nyina nagende ndicambira imana umva nkubwire rero ndabyemeye kuriho ubaka kanya ngiye kuza kugusanga we nubanda sinabwiye ngo si urukundo rw'inshi ngukunda kuko narwo hari igihe urushaka ukarubukwibaza n'igituma uyikunda kuko ntabyizwa warabonye none se kandi hari abajya mu rusengero gushimira ibyiza nangije rero nibwo nayibwiye ngiyewe ngiye kureka ibibi n'icyaha cyose kandi kugira ngo nimfa nyuma y'ubuzima ntazisanga muri ubu buzima nisandemo nakira agakiza mbyijyanamo nta muntu ubinjyanyemo ngiyijyanamo nkabikunze niyo mana ntayikunze ahubwo kugira ngo nimfa niyo ibyo nandi kukubwira rwose aka kanya ije kambwira utumva rero kizwa wezwe nkwijyanire upfe nabibwira nti twagiye we wari waraheze kubera ko n'abo bana nabwira namwe muzirwarize ntago naba nkiri gutekereza ngo bari abana ngo ngiye ntabakoreye ibi mbonye nduhuka iyi si isi yarambabaje isi yarandiye irankaranga ngeze aho ndumva ndaje ndavuga ariko noneho hamwe wicara nkaba mvuye no gusenga nkicara ariko se ubundi nge nawe twapfuye uko nariciraga ngiye nkajya muri purani n'imana aho nicaye mu nzu mukari ako kageto kanjye ngenyine nkikagira nkahebwira nticara aha ngaha tuganire ubundi iyo ufata ngewe ukambabaza gutya reba ibintu byose wankoreye ibyo abandi byose ngiye warabinyine ubundi ngewe none se ndibu gisekuru cy'abantu bahemukiye umuhungu wawe nkayibaze ni mu bintu mbese iyo nisuzumye urumva hari ukuntu wicara ukisaka ibyaha ukavuga ati wenda hari ikintu nakoze cyaba kiri kunkururira ibi ngibi urumva ukicara noneho hari ukubabara nakubwiye ukuntu nanone kubabara bimera urumva urababara ukaribwa hakaba hari umuntu wagutega amatwi ngo yumve umubabaro wawe noneho twe ngewe kamvuge nge ariko hari n'abandi bameze nkanjye babara ugira ikibazo noneho cyo kugira umubiri ubyibuye umubiri mfite ntabwo nigeze mbaho nanutse kuva namenya ubwenge na cya gihe kera ndi umwana aho hose bazaga kunkunda ku ishuri twajyaga kwiga ngenda nambaraga urumva abandi babaguriraga amaniforume ya za kotoni ngewe nayo bari baranguriraga poperine kadoze nk'uku kubona hano hameze kagafata ikiboko narinda akana kagapigima noneho naciyeho abantu ngo mbega akantu ngo mbega umwana ngo hagira ngo nawo mubakire nuko kera bwo urumva nari akana rwose katari kabi ariko kababaye noneho nibyo nishaka kukubwira ngo kugira ibibazo ugasa neza ukanabyibuha ubu ni ikibazo ni agahinda gakomeye kuko nubasha kwishyikiraho ukamuganyira agira arabona urinjajwe aravuga ngo ariko abantu bazi kwijana noneho hari n'utinyuka akabikubwira uwo nuba ukubashye kuko akubwira ati ubwo se umuntu usutya ufite igihe kibazo noneho abandi wo utakubwira aragenda akakurura abandi ati kuko byigeze kumbaho hano muri gurupe twasengaga kandi urumva muri gurupe niba musenganwa muri abantu benshi mubamenyerana inzu umwe muri bo nabwiye ariko nyine bari kuvuga bavuga ngo abafite ibibazo muri bo ngo bamwe bazajye bafasha abandi kandi muri icyo gihe urumva nta n'aho kuba nari mfite nk'uku n'ubu nyine meze gutya ubuse duwe wamenya ko ndi umuntu utagira aho kuba urara aho bugeze bwiza none se mbikubwiye wabyemeye noneho ubwo nibwo namuganiriye umumama umwe ndavuga nti rega nanjye nubwo mubona nta n'aho kuba mfite ndawe nzengera ngenda mu kirere nuko ngo batangira kujya banoshana ngo uriya ngo se ngo usa kuriya nguriya ngo wambara ngo neza kuriya ngo uba waberewe ngo niwe ngo nawe ngo utagira ngo ubwo se ngo nibyo murumva bakabona urinjajwe uri kumva ukuntu iki cyo nacyo ubundi barabishima bakavuga ngo imana iba yaguhishe ngo ikagukubitiramo ariko igukubitiramo ko wowe nta muntu ushobora kwemera ko ubabaye noneho urumva nari narwaye amaso iyo washyizeho n'uburinete bavuga ati aya mama mabuja urumva abona acagaho abana bati mabuja bimeze bite tujya tugura gutwaza iki kandi waba uraye uri kugenda gutyo uri gupima ikirere ntufite naho uraraseka ntufite naho kujya noneho hari igihe urumva ngiye guhagarara nka gutyo ukumva uri gupima ikirere ukumva ntufite ibi nibyo nakubwiraga ngo iki kirere ubona ukibona neza iyo kiri gutandukana umwijima uri kwakira yambo umucyo ugenda udafite ahantu uri burare reka dusoreze kuri iki kintu wifuza iki ku bantu
Njewe kandi bashaka babiri bakubo nibashaka bari babiri bakubonye ubifuza he Njewe reka ngubwire ikintu cyambere urumva ubwo buzima bwose nabayeho nta shuti ngira ngo ngira umuntu ngo numve nashatse ku kwimenyereza nk'abamantu bamamama hari umumama nigeze gushaka kwimenyereza nyine anyereka mwana wanje ungana n'umwana wanje urumwana wanje ariko sha sinza akantu kaje kuba nyita mbona ahita anyereka ko ntaho muriye nako nyita kuva nahise mbyakira umva narabyakira reka nkubwire ukintu umva nahise mvuga nti nyina w'umuntu nta muntu ugiye umuba kandi n'ubundi acyamukunda nunda cyamukunda ariko nkababazwa n'ukuntu kuko urumva n'umuntu nawe nubwo byagenze gutyo twabanye tugasangira pe ariko ikibazo runaka iyo kibaye ahita kwereka ko atari nyoko nubundi acu tugira nti wari ugeze ubundi njya niyo mpamvu mbana nibyibaza nti basa umuntu agira inshuti ngira telefone hariya telefone yanjye imarwamo umuriro na bino biganiro byanyu nshobora kumara icyumweru nta muntu uramamagara kuri telefone kimwe se ni ukwe bariho ndabafite kuko tujya guhamagara bambaza iki ndi umuntu none se ubundi wowe uri guseka wabigize urwaye none se baba bamamagara bambaza iki kandi nanjye ntacyo nabahamagara mbaba amakuru se ya amakuru nta yanjye ntayo bakeneye kuko yaba arabafasha iki iyo umuntu akennye abantu birinda no kumuhamagara iyo reka aho gukena kuko umukeno ntuba utugaragaraho iyo byagucanze nukuri telefone yanjye imarwamo umuriro nyakwigenda n'abavugaga ngo yamarwagamo umuriro na radiyo ngewe ntabwo ari radiyo ibiganiro byanyu mfanduruka ku wa mbere kugera ku wa kangahe interineti ikava heza interineti ndayibona ahantu mba haba wifi aho bagucumbika haba wifi wirirwaho iyo mbonye umwanya nyirirwaho ubwo nicyo kima nukuri buriya yabaho ejo ku wa kabiri nta muntu ujya umpamagara nawe kandi koko nageze hari n'igihe nanjye nanone uragaruka ukisubiza undi arampamagara mubwire ndamubwira ko isi iryoshye wowe uba uri guseka none se ndamubwira ko iterambere turigejeje aha reka nkwereke urumva guhera 2025 hari ndi muri Kabuga Kabuga yabaye umujyi kuri ya nyirimo nyihagazemo nyireba amaze azamuka nyivamo nyireba nkamubwira arambaza ngo bigeze he namubwira nketse cyo kwanza kumubwira nti mbona bigenda ndeba ntabwo nzi iyo bizagaruka kandi yatumwanya we aguhamagara mbese arahamagara nta niveriseri se ndaba njya gukoramo ibi cyo kwanza nibyo nakubwiraga nibyo nabwira abo twakoranaga uzagira ibyago azambwira nzamuherekeza gushyingura kuko niho hantu numvaga ngera nkabona ko nzapfa nkumva byibuze nubwo bimeze gutyo uzacaho nzacaho ntabwo hari igihe kizagera nceho kuko niba numva ikiririmbo uba wishimye none mba nibaza hari ubwo ahubwo se nagushekeje hari igihe twajyaga urumvikana ubwo twajya nk'ibisoro twaherekejeho umuntu nkajya anyura ku bantu nkajya nkavuga ni nk'ubu uyu wamujyanye iyo unyijyanira uyu ukamureka kureba yari ifitiye ubuzima yifitiye ukubaho noneho akaba nk'igihe twagiye gushyingura abantu bari igihe bagira ngo uri gushinyagura kandi uba warashize none ukabona nk'umuntu yapfuye ugasigara uvuga ngo ahaga abandi bararubona noneho aho muri kumwe bakumva ko uri gushinya kandi ko kuvuga ati uyu umuvukije ubuzima yari yifitiye uramuhitanye ngenda aho nanamye nakubwiye ngo kanda ku kabuto gusa birarangira waranze noneho uwo muri kumwe ntabwo ashobora kumva ubwo buremere bw'ibyo uba wumva kuko niba hari ikintu mvukira mu bwonko bwanjye mwumva ndagifiringa njya ndyama nkanayifata ko nkabyitoza ukuntu nzaba ndyamye napfuye wiseka njya ndyama nkavuga nti nimba napfuye nzaba nimereye gutya njya ndyama nkumva nibyo byiza kuko iyo nsinziriye urumva hari igihe nigeze kugera igihe nkajya mbura ibitotsi ijoro rikankeraho nshaka kugira igihe imana impa ibitotsi nkajya ndyama nkasinzira iyo nsinziriye niwo muri cya gihe cyonyine nabonagamo umutuzo nkumva ntibinshakurijeho noneho ubwo rero hari igihe ndyama nkirambura amaguru neza nkamera gutya nkifotora ukuntu nyine nzaba niryamiye napfuye ariko namara kwifotora nkahita mfotora ko ikintu cya mbere kizanshimisha umunsi nzapfa nabwiye imana ngo mana byose narabiretse pe nshaka kugira ngo nimfa uzampa umwanya wo gusezera iyi si nkumva ubwo nzayisezera iyi si nkumva nyine ubwo igihe kizagera
ndwahare mba numva umundi muri ngenge ndanarushushanya urupfu nzapfa numva nsaba imana ko nzarwara nkarwara nyine kunuremba kumva kugiye gupfa niba nzaba narwaye indwara idakira niba narinki cyo nzaba ndwaye ariko nkemeza ko nyine ngiye gupfa ugasezera abantu abantu se bambaniye neza isi zasezera isi nayo si nzashaka kuzasezera isi nkayibwira ni nkajya nihandura buri musumari wose yanteye nkahitaye nkabwira nti wasi we rero ubu twari kumwe n'ubu ndagusezeye nti bwa bupfubyi wantesha nurabwiye ukuntu bwagiye nti ndagiye ntibasha aho uzongera kumbonera nkongera nkihandura nkayibwira nti kwa kuntu naraye hanze nabuze icyo kurya urabyibuka n'ubu ndagusize bayi nkongera nkayibwira nti ukuntu banyanze shaha n'ukuntu wanteje abantu bakanya ngo urabyibuka nkihandura buri musumari wose yanteye yambabaje nkayibwira nkayibwira n'ubu ndagiye nisigara n'ibyawe ndibu nawe turi gutandukana ntaho nzajya guhurirana ukigendera numva ari cyo gihe numva mbisiringa nkumva biranshimije kuko niba hari ikintu hari akantu kaba muri telefone kavuga harimo umugabo uvuga ngo iki ijambo wabwira ngo impfubyi ngo n'abapfakazi ngo ni ukubabwira yuko ubabwira ko Yesu azaza nanjye niba hari ikintu mba numva wambwira kikamumuriza umbwira ati humura ibyo si bizahoraho umuri uzipfira ubisige kuko hari igihe hari umumama twigeze kubana nacumbye twajyaga tuganira tukibaza ko nawe yari umunyabibazo icyo gihe uwo nguwo twana tukavuga ko isi yacu izagira igihe izemo ikirere natwe twishime duseke nk'abandi noneho ari njye ari we twese ariko nibitanabaho ngo tuzipfira ngo ubundi ngo ikizima ni uko tutazaguma kuri iyi si turi kuyibabariraho gusa Jeanne wageze kuri revo mbi ariko humura humura njye niyo nakubwira gusa bizahinduka ibyo bihinduka sabe iryo jambo ujya urikoresha ngo ubabaye ngo hari ikiganiro cyawe narebye na ntuza na wa mama wabyinaga cyane ariko ubwa ngo nsabe ngo njye kubwira abantu ngo uko bihinduka hagera nyicarana ariko wowe na sabe wa mubyeyi ntabwo reka nkubwire njye rero reka nkubwire niba binahinduka ikibazo ni uko numva ntafite imbaraga zo kubifiringa niba bizanahinduka imana igira inzira ibinyuzamo njya nicara ku buryo nibaza none se wavuze ko abantu batajya baguhamagara uzi niba guhamagara urabigenza gute yewe wa mugani watwa dusaza twapfuye noneho ari igihe wibaza ati aha yewe reka nkubwiye wenda baguhamagara ntibizaba noneho umuntu uguhamagara akubwira ati bite Jeanette tuvugana ndashaka kubaza amakuru yawe tumeze neza ntibwemera ko bihinduka se aha yewe nge nabyemera ntago nsinzi nyine naho ngaho gusa dufatiraho nko kuba umuntu yakubwira ngo uraho amakuru yawe umeze neza turagukunda nawe uti ndaho ndashima imana gutya ndabona ntibishoboka se yewe kambitega amaso ntago mbizi birashoboka turaza gutanga nimero ya Jeanette ngiye kukubaza ikibazo cyane turatanga nimero yawe ababishoboye bazaguhamagare kwandikira kuri WhatsApp bakuvugishe bagusure cyangwa bakubwira bati ngwino dusure kuko kugusuraho ni nkaho ntaho ngiye kukubaza ikibazo cyanyu nicyo ubuzima bwakwigishije ubuzima rero ikintu bwanyigishije nk'uko nakubwiye ngo hari ukuntu wisanga mu muryango w'ababana n'ubumuga bw'igisebo urumva narasebye pe bihagije ariko hagati aho muri kwa guseba hari abantu basunikiragamo n'abambabazaga urumva hari igihe uba ufite ibibazo hakaba hari n'abandi biteguye kuza kubikwibutsa umuntu akaza kukwibutsa yuko utagira ahantu uba kandi nawe ubizira umuntu akakubwira ati ucumbitse aho muki kandi nawe ubizi ko aho ucumbitse urumva ikintu cyaje kunyigisha isomo ry'ubuzima ni uko bamwe muri abo bose bajyaga bantera amacumu cya gihe muri ya minsi mibi iyo nabaga ndimo icyo gihe urumva ikintu cya mbere banteyeho amacumu nuko ntabanye n'uwo mugabo nari nkiri n'umwana bo muri iyo myaka y'icyo gihe hari hatarabaho ikintu cyo gutandukana n'abantu cyane ariko naje kubona ibintu byose bishoboka benshi muri bamwe birwaga bambwira ngo byaranshanze ntago nabanye n'umugabo sinagize nabo byaje kurangira uhera ku murongo bose ahubwo nageze igihe nabwo ntumenye n'ingi wabateye umwaka bose baturuka hejuru kugeza hasi bisanze muri cya gikabanshi barirwaga bamvumiramo nanjye ndababwira nti nimuze rero hano mu ikipe mbere kapiteni
niko nababwiye nawe bitabere eh ikintu nabonyeho isomo nabonye mu isi muri ubu buzima urubwa guseba nubwanda bifata mu ijambo rimwe mvuge ngo urubwa ntasayize rugira umuntu wese ajye yiyumvisha mu bwonko ngo urubwa ntasayize rugira buri muntu wese rwamuka kandi igihe kigeze rujyamo rukakubera urumva niba uri munini rurakwedu kujye ujyemo rukubere niba uri muto nabwo ruri bwibumbe ari ku rwambare isaha yose nta muntu urubwa rutabera ntasayize rugira ibyo uri gukorera mugenzi wawe aka kanya kuko hari abantu bambabaje sibye ko nagiye gusenga ubu numva ntagishaka kwikorera baratubwiye ngo fana imitwaro abo tubajurekera imitwaro yabo ari igihe umuntu akubabaza abizi neza ko wataye umutwe ukabona najashe nko gusanga gusanga kamarine kibereye ku muhanda ukagahenangura hepfo muri rigori hari abantu baba bameze ko ariko ikintu nabonye isomo nabonye mu buzima urubwa ntasayize rugira wenda ngo uvuge ngo ngiye ngo ngana gutya ngo wenda ndisabe ngo ngende isabe ngo urahanga imbere yanjye ngo ntago ngo rwanye nta muntu rutabera nujya ubona ugiye gufata mugenzi wawe ukamukomeretsa ukamubabaza ujya wibuka ko ejo nawe uzarwambara uratebeza rukemera ugashyiraho umukandara ukaruzirika amazi ubundi nawe ugahagarara narwo ukemana narwo ukarusererana iryo ni isomo nabonye rwose nta hantu kure wagera urubwa rutagukwira ngo urutebeze ushyiraho n'agashuka urumva n'ishati utebeze ushyiraho na karuvati uberane narwo reka dushimire Jeannette zishimira kukubona uje gushimira Imana uje gushimira Imana mbabarira ubyemere ndabyemere nzishimira kukubona umbwira uti ndashaka gushimira aho niba urahinduye ku buzima bwawe nanjye nibyo ndi gusaba Imana shimira abantu by'umwihariko shimire Jeannette kuba niba urabashije gusangiza abantu ubuzima bwe n'uko byamugendekeye ushobora gusanga ari ko kurokorwa kwawe cyangwa se ariyo mahirwe ya nyuma ufite ku isi ntawamenye wakoze cyane nyagasana kugirire neza kandi ibyiza biri imbere ndabizi neza muri we ntabwo uri kubyemera ariko ibyiza biri imbere igihe cyo kwifuza mbishyikira rehumura wakoze cyane wakoze nawe.